umukobwa wese bayifuza gukundwa. Niyo mpamvu bayifuza kugira ngo yitabwe buri munsi yereke urukundo. Ariko rimwe na rimwe bamwe ntibubahiriza ibyo ngibyo bigatumwa bangwa mu buryo nabo ubwabo batari bazi. Abasore rimwe na rimwe bakagwa mu ikosa rikomeye cyane. Uyu munsi ngiye kukubwira ibintu munani umukobwa yifuza kuba yakorerwa kugira ngo akunde uwo musore. Twagiye. Icya mbere umukobwa aba yifuza ko byibuze wakabaye umubwira mu gitondo, ukamubwira ati waramutse, good morning, ukamwandikira, akaba yanagusubiza. Icya kabiri, wenda nk'igiye muhuye atananakubona, ukaba wamuturuka inyuma ukamuyambira uturutse inyuma. Ibyo ni ibintu abakobwa bishimira. Icya gatatu ni ukugira n'ibiganiro byimbitse kandi birebire. Ibyo ni ibintu nanone abakobwa bishimira kandi babumva babigira. Icya kane ni ukuba ubwanyu wowe nawe mwakifotozanya amafoto muri mwembi. Nabyo ni ibindi bintu bituma kuko yiyumva ko muri kumwe ndetse kandi bufitanye urugendo hamwe. Ibyo bigatuma nyine nawe yiyumvamo ko akwiye kuba yakorana nawe ndetse mukamwakomezanyira urugendo mu mwarisimo gutangirana. Icya gatanu ni ukumurikorera udusiriprize duto duto kabone n'ubwo ndetse twaba ari utuntu tudahambaye cyane cyangwa se ari nanone siriprize zihambaye. Ibyo bintu nabwo abakobwa barabikunda. Rero musore atakifu. Icya gatandatu ni ukumushakira umwanya wo kujya we nawe muri kumwe muganira. Icya karindwi ni ukubaha ababyeyi be. Buriya buri mukobwa wese aba ashaka umusore wakubaha ababyeyi be. Umuntu utazubaha ababyeyi b'umuryango we ntabwo azigera gukunda. Icya munani ni nacyo cya nyuma, nta mukobwa ukunda umusore ubeshya. Nubwo benshi abasore benshi ariyo turufu bakoresha ubwo yo kubeshya, ariko umukobwa yamenye kubeshya ntabwo agufata siriye. Nibyo nabagezagaho ibintu munani. Eya, ukora subscribe ku mbuga zacu nkoranyambaga Twitter, Facebook ndetse na Instagram, especially na kuri YouTube ukora subscribe. Love you so much. Yari kuri Spaghetti Twagera with a future.